twizere ko mumeze neza natwe tumeze neza. Karibu cyane kuri Tesina Kami TV show, mukore subscribe, like, share na comment, notification zijye zibagereraho ku gihe. Baje nyine gushimira abantu bakoze subscribe, Imana ibahe umugisha kandi n'abatarayikora no kuri muyikore, muzamuduhaye inkunga ikomeye. Ubushize twakoze ikiganiro duhamagara ababyeyi bacu, ariko Kami ntago umubyeyi we yamufashe. Noneho agiye kumuhamagara, nanjye mpamagara inshuti yanjye, tumaze igihe tutavugana, nyibwire ko nwite, numva ukuntu imbwira, gusa ntabwo nwite ni prank, sibyo? Mudukurikire. Yes, kamamagare mama. Ntabwo usuhuza abantu se? Ndabisuje mama. Vuga cyane ariko. Cyane mbakumbuye. Vuga cyane. Guys, nari mbakumbuye kanze ko meze neza. Mbahaye ikaze ku Tesina and Kami TV show. Ubu ngubu tuje kujya tubagezaho notification ku gihe ewan. Ibintu byose bibe ari one day. Kami murabona atari marakura, yarakuze. Ese nari mutoye. Akaye. Ngahamagara twumve nyine. Tubwo. Nibaze natagufata nka cyane. Oya. Utongera kubivuga. Uzi ko yampamagaye. Akambwira nose ko mwambuza ati umukobwa wawe wagushakaga none yakubuza ngo yenga agakobwa kanjye disi. Ukuntu mama anyitayo. Imana mfasha ifate. Uzusebe. Ayifasha. Allo? Ma bite? Umeze ute? Uhise umenya? Umeze ute se? Nari ngiye gutaha. Nyine mama. Hari ikintu nashaka kukubwira. Nyine maze iminsi mbitekereza. Allo? Manda gukunda, ngukunda cyane. Manda gukunda mana yanjye. Najyaga mbura umwanya wo kubikubwira mana. Sema ntabwo bigushimishije. Najyaga nza ku rusengero nkabura ukuntu mbikubwira. Ukabyuka ugenda, nkabyuka wagiye. Ndagukunda pe. Nkunda ukuntu twitaho. Ukatuzirikana. Imana ijye iguha umugisha. Cyane. Wow. Bye. Nimbe nawe sha. Ukuntu bahise bakugurukana. Babyakiriye neza. Ukuntu ifite n'ubwoba mana. Guys, kananye mpamagara inshuti yanjye nyibeshye ko nwite. Tumaze igihe tutavugana, reka nyihamagare numva ukuntu imbwira, sibyo? Njya kugurukana. Oya ntago ari we. Inshuti yanjye. Aranshishura. Allo? Shu bite? Ntabwo wowe waranyanze. Udukumbuye siki?
umva se sha ubwo inshuti yawe urayihamagara ntigufate ukagira gute ntuze no kuyireba ngo urebe ikibazo ifite. nanjye nahuye n'ibibazo urumva ari njye zishinzwe amakazi. ubu uri wenyine? wabonye undi? umva sha Reda umva se suzi ko ibintu byanjye byose ari we mbibwira. sha Reda mfite ikibazo gikomeye cyane, niyo mpamvu umaze iminsi ubona nyine ntagikoma. umva sha nyine ni ikibazo cya umva ndatwite mwana. mbwira iki se nanjye ko byancanze. arabizi nyine. kandi niwe wanteye umwaka uhora umbwira ngo ubwo ngubwo ntirimo. ndi kukubwira ikibazo mfite ngo akantu. mba sawa nyine. iri hehe se? ako ko numva ubyishimiye. mba sawa ndumva wishimye kandi wakabaye umbwiye ati si ubwo koko ndi mu rugo. sawa ndumva wishimye nyine sawa. nta n'inama wangira nta n'iki. sawa nyine. guys ngo ngwino nkubwire ntabwo mbwira ntihangane cyangwa ko mbwira umwana ni umugisha ngo ngwino nkubwire. ariko mwana igihe kawubwire ese ufite umwaku? mfite umwaku urata. ufite umwaku pe? mfite umwaku. ubu se nzahamagara uwayinteye. nzahamagara uwayinteye numve ko ambwira ati basi humura ibintu bizagenda neza. ibyo birakureba ariko ufite umwaku ngaho hamagaye mama wawe aragushishuye. inshuti yawe ntabwo bwoko. guys mwumvishe ukuntu mama nkunda. ariko nta mubyeyi wanga umwana we. njyewe niko mbikeka nta mubyeyi wanga umwana we. hari ababyeyi mani baba bameze ukuntu. nyine ababyeyi mudukurikiye mujye mukunda abana banyu mubatege amatwi nyine mwumve munabaganirize. hari igihe utaganiriza umwana ugasanga aranagutinya sibyo kandi muri wowe nta kibazo ufite ariko iyo utamuganirije ugasanga aragutinya. mujye muganiriza abana banyu mubabwire ko mubakunda mubateteshe mana ntimugatuma abana banyu babatinya. mujye mutuma abana banyu babiyumvamo sibyo babiyumvamo. hari nk'igihe ujya kubwira umubyeyi wawe ko umukunda ariko ukumva ufite ubwoba ngo barambwira gute. ariko nyine mujye mwegereza abana banyu mubakunde. ibyo byiza akantu baba bari kubagezaho bumva ikintu baba bagiye kubabwira kuko baba babishimiye. ushaka kubumva. turabakunda cyane bashuti bacu mukore subscribe like share na comment notification zacu ziba zibageraho ku gihe. ciao ciao. ciao.